Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si yazashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana reka dusome hano mu gitabo cy'abami ba mbere igice cya 17 umurongo wa 8 turasoma imirongo igeze nko kuri 6 cyangwa 7 gusa dusome mu izina rya Yesu umutwe uravuga ngo Eliya ajya i Sarefati acumbikirwa n'umupfakazi bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguruka ujye i Sarefati h'Abasidoni aba ariho uba hariyo umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga nuko arahaguruka ajya i Sarefati ageze ku irembo y'umudugudu ahasanga umugore w'umupfakazi utoragura udukwi Eliya amuhamagara aramubwira ati ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma nuko ajya kuyazana akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze unzanire n'agatsima mu ntoki nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu nshigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo ubu dore ndatoragura udukwi tubiri kugira ngo nusubire mu nzu nkivugire n'umwana wanjye ngo tukarye twipfire Eliya aramubwira ati witinya genda ubigenze uko uvuze ariko banza umvugireho akanjye ukanzanire hano maze ubone kwivugira n'umwana wawe kuko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze ngo itya ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi w'Uwiteka azavubira isi imvura nuko aragenda abigenza nk'uko Eliya yamubwiye kandi uwo mugore na Eliya nabo mu rugo rwe bamara iminsi babirya icyo giseke nticyaburamo ifu n'amavuta ntiyabura muri iyo mperezo nk'uko Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Eliya Yesu ashimwe cyane iri ni ryo jambo Imana impaye ngo mbasangize cyangwa se turifatanye uyu ni umuhanuzi bamwita prophète de feu cyangwa se umuhanuzi w'umuriro uyu muhanuzi nk'uko mubizi ababizi ubwo nyine barabizi ariko batabizi hano umuntu yabivuga uyu muhanuzi yari afite ikibazo nawe cyo gusonza kuko yari afite ibibazo nawe byo guhunga uriya mwamikazi wamuhigaga ageze aha ngaha asanga umupfakazi nawe afite ikibazo cyo gusonza ariko turagura udukwe ngo bateke utugo twa nyuma we n'uwo mwana hanyuma nibamara kuturya ngo bategereze gupfa Eliya iri jambo nsomye hano ku murongo wa 13 niho nshaka ko mvugaho cyane niho numva navuga ku buryo usa nkaho usobanuye cyane ngo Eliya aramubwira ati witinya genda ubigenze uko uvuze ariko banza umvugire ho akanjye ukanzanire hano maze ubone kwivugira n'umwana wawe ngo ariko banza umvugire ho akanjye ukanzanire hano
iri jambo risoma numvise mpatwakira icyo mbivugaho mu by'ukuri uyu mupfakazi murabona ko afite ikibazo cy'ibyo kurya utwe nasigaranye natwo dukeya iri yamubwiye ko abanza kamuha uwo mupfakazi abanza agaha Eliya mbere yuko umupfakazi n'umwana wagira icyo bafata bagomba kubasa guha Eliya none Eliya yamara kubona ako asabye nyine abanza kubona ibyo kurya ahawe n'uwo mupfakazi kandi nabyo byanyu murebye cyangwa se umupfakazi agabanijeho agaho Eliya ariko akamaza agaha Eliya mbere na mbere mbere yuko akora ibindi mbere yuko yitaho mbere yuko yita kuri uwo mwana Eliya agomba kubanza kubona icyo ashyira mu nda Eliya umuntu yasomye yihuta yavuga ati ariko Eliya nk'umugabo urabona umupfakazi n'umwana bifite ibibazo by'inzara barashonje none nk'igeretse niba ngo babaze nabo ahubwo ari bo babanza kugira icyo bashyira mu nda niwe uri gusaba ko abanza kugirirwa kwitabwaho akaba ari bo ubanza kurya mbere y'uko umupfakazi n'uwo mwana nabo babasha kurya Eliya ndabibutsa ko ahangaha yari mu mwanya w'Imana ntabwo ari Imana ariko ni umukozi w'Imana ni intumwa yari yatumwe n'Imana yari afite gahunda ahangaha agomba gukora umurimo w'Imana buriya abakozi b'Imana iyo uhagaze ahantu uhagaze mu cyimbo cy'Imana kuko Imana sinzi aba mu ijuru ngo izivuge ikintu byanze bikunze nayo ishobora kubivukora nayo nta kibazo cyangwa se ngo ukore ikintu akenshi mu by'ukuri Imana ikunda gukoresha abakozi bayo ibyo yagakoze iyo ubwayo niyo mpamvu iyo ubonye umukozi w'Imana ibyo akubwiye jyibe agaciro kuko ni Imana ibimuvugiyemo ibyo umukozi w'Imana akoze ariyo tumwe n'Imana jyibe agaciro kuko ni Imana ibibishatse gutyo ko bikorwa n'uwo mukozi w'Imana mu mwanya w'Imana ahangariya asaba uyu mupfakazi amubwira ngo ndabanza muvugireho ake akamuzanire uwe abanza akarye ntekereza yuko iri ni ijambo rijyanye no gusuzuma kwizera k'umuntu gupima kwizera k'umuntu Imana yashatse gupima uriya mupfakazi niba afite kwizera guhagije niba afite kwizera kwinshi niba afite kwizera muri we kuko urumva niho kubanza kurekura ibyo yari afite none agasigara mu cyizere cyo kwizera Imana gusa ko Imana igiye kugira icyo yakora kuko nawe ubwe atanze ibyo yacungiragaho gutanga ku gafu kawe ka nyuma gutanga ku byo kurya byawe rusigaranye bikeya kubanza guha umukozi w'Imana wowe ntiwiyiteho ukita ku mukozi w'Imana nawe kandi ushonje kandi ubona umuhaye ku byo wacungiragaho nawe ibi ni ibintu byerekana ko uyu mupfakazi yari apimwe n'Imana kugira ngo Imana ibanze irebe kwizera ko uyu mupfakazi mbere yo kumukorera igitangaza hari abantu benshi bifuza ko Imana ikora ibitangaza ariko bo nta ruhare bagize rwo kwereka Imana ko nabo bayizeye Imana ikunda kudupima mbere yo kudukorera igitangaza Imana ibanza kutwigisha mbere yo kudukorera igitangaza Imana ibanza kureba uko duhagaze mbere yo kureka igitangaza mu buzima bwacu ahangaha Imana yapimye uriya mupfakazi ikoresheje Eliya Imana yavugaga ati umukecuru cyangwa se umupfakazi ngiye kumukorera igitangaza gikomeye cyane ntabwo azi ibyo ngiye gukora kuko ni jyewe ubizi nk'Imana ngiye kumukorera ibintu bikomeye kandi atazibagirwa ngiye kumukorera ibintu bizamenyekana ku isi yose ko Imana yamukoreye igitangaza gikomeye ariko mbere yuko nkora ibyo ngibyo reka maze nsuzume umutima we nawe ndebe uko uhagaze ndebe ko yizeye Imana ndebe ko yizeye ndebe ko ashobora kuvuga ati nimpa uyu muhanuzi nimpa uyu mukozi w'Imana Imana iri bukore igitangaza hari abantu benshi batari kuri ibyo bafite ntabwo ngiye kwigisha yenda ku cya cumi ariko ugasanga yenda umuntu akavuga ati wese nataha ku cya cumi koko aya mafaranga nari nyakeneye mfate icya cumi ko ngitange mfate umurimo wanjye mvaneho intambwe zinizi ngo ni icya cumi mfate insina zanjye ijana mvaneho icumi ngo ni icya cumi mbese ukumva ukunze
ukunze ibyo ufite kugeza ako kanya ukumva utahaho Imana ukumva utagira icyo wigomwa Imana ishaka ko twigomwa mu buzima bwacu bandi yishima ko twigomwa rimwe na rimwe kugira ngo irebe ko natwe ubwacu tuyifitiye icyizere akenshi Imana idukora igitangaza ibanje kutugerageza ibanje kudupima ibanje kureba uko duhagaze ibanje kureba kwizera kwacu gukungana uyu mupfakazi rero yatsinze ikigeragezo yabashije kunesha kuko yaravuze ati nubwo nta byo kurya bihagije mfite nubwo nesheje ibyo kurya bya nyuma ariko reka uyu muhanuzi kuko abintegetse ansabye ati banza umvugira kanjye ukampe reka mu kwizera kwanjye uyu muhanuzi muhe ibyo ansabye muvugira ke kanyuma koko nkamuhe asigaye ntegereze uyu muhanuzi n'Imana ye icyo bagiye gukora mu buzima bwanjye kuko ntago niko byagenze umupfakazi nyine yakoze iby'umuhanuzi amubwiye ambaze gukora iby'umuhanuzi amubwiye umuhanuzi nkuko twabisomye hano yabubwiye ko Imana imukoreye igitangaza hariya ngo muntu kwagenda bigenza nkuko Eliya yamubwiye ngo kandi umugore na Eliya nabo mu rugo rwe bamara iminsi babirya urumva hejuru havuga ngo kuko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze itya ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi w'iteka azavubira isi imvura urumva ko umupfakazi iyo yibeshye agasuzugura umuhanuzi akavuga ati umuhanuzi we ndabizi umuhanuzi koko ariko ntabwo nagwa ibyo kurya byanjye bya nyuma oya rwose niba ari ibitangaza ushaka gukora bikorera ariko ntabwo nguha ku byo sigaranye bya nyuma yari kuba atsinzwe nta nubwo amenya ko igitangaza cyari gukoreka ariko kubera ko umupfakazi yavuze ati reka nirundi umurere mu Mana reka mfite ikindi kizere cyanjye mu Mana reka mpuhe umuhanuzi ibyo ansabye ahasigaye ntegereze mu kwizera ntegereze icyo Imana igiye gukora niko ko byagenze koko kubera kwizera k'uyu umupfakazi Imana yamukoreye igitangaza Imana ikunda kureba kwizera kwacu kuko kungana kandi Imana igenyurwa ntabwo Imana igenyurwa n'ibyinshi dutanze byaza bikunze n'ibikeya dutanze n'umutima wizeye kandi ukunze Imana igiye ibishima muri mukundi mupfakazi Yesu yavuze ati mwese mwatuye ibyinshi bisagutse ku byo mufite byinshi atari kubera umupfakazi we atuye gusa icyo yari afite umupfakazi yari afite yashyizeho igiceri gusa ariko Yesu niwe yashimye aravuga ati uriya umupfakazi atuye kurusha mwebwe mwese kuko mwatanze kubasagutse ariko we yatanze ibyo yari afite byose tugiye gusenga Imana ndagira ngo wisuzume mwene data urebe niba ujya ugira kwizera urebe niba Imana iyo ikugerageje mbere yo kuguha imigisha niba ubyitwaramo neza urebe niba nawe ubasha kwirekura ukareka Imana ukagira icyizere mu Mana maze ugakora ibyo wumva mu by'ukuri bisa nk'aho bikuremereye ariko kugira ngo unezeze Imana ukigomwa ibyo wacungiragaho kugira ngo unezeze Imana mbese Imana yacu igitugerageza cyangwa se Imana yacu igire abakwizera kwacu iyo ibikoze gutyo rero tujye tuba maso tubwire tuti Imana yacu tuyizere tuyigire icyizere nubwo ndi busabwa gukora ibi ngibi ubwo ari Imana ibinsabye reka mbikore nta kibazo kuko inyuma yabyo Imana igiye gukora igitangaza Mwami Yesu murakoze cyane kubwira ijambo ryawe uyu mupfakazi ntabwo yagundiriye turiya dushyira n'abafitiye asigaranye ahubwo yakoze icyo umuhanuzi Eliya amusabye kandi nyuma yo kugikora yabonye ibitangaza Mwami Yesu duha umutima ukwizera duha umutima ubona ko nyuma yo gupimwa kwacu hari ibitangaza byambaje mu izina rya Yesu Amen Yesu niwe shuti yawe